abana mu gihe tuba twifuza ko ejo aribo baba Rwanda rw'ejo niyo mpamvu bakwiriye kurindwa ibyabahungabanya kuba bagera kuri iryo terambere. Kuba abaganga baza gufasha abana hano mu kigo ni ingirakamaro cyane kuko mu gihe bataje hano abana bakagombye gufata urugendo bakajya ku bitaro. Inkingo tuzifata ku bitaro bikuru bya Ruhengeri. Dufite hano moto, dufata teremosi ijyamo inkingo, ubwo n'umuntu utwaye moto twamara kubandika mu gitabo tukabona tukabakingira. Since we started to use this HPV vaccine, it was a paper-based system. Ariko bisaba umwanya kujya ku bidepuya kongera kubirishakisha ahantu. But currently, with the support from Oracle and TBI, we are going to be able to digitalize this vaccination program, so that it can be also very easy in the future to monitor how was the impact of this vaccine. Bityo byoroshya akazi n'umwanya twafataga turi kwandika amafishi mu bitabo. This is a good exercise because it will give us the experience how we look like to track individual data for those one who will be vaccinated with COVID-19 vaccine. Ngo ubuzima bwiza nituba tubifite byose tuzabikora tubashe kugera kuri iryo terambere.